Intera hamwe zari gutera ingabo mu bitugu ingabo za X5 zikaresistinga zigahangana zikaba zashobora no gutsinda n'inkotanyi iyo zajyaga kwica abatutsi byabaga byahaga amahirwe abarwanaga n'izo ngabo kuba bashobora kuzitsinda kuko nta support y'abaturage zabonaga nta support y'abaturage zabonaga abaturage bakazaya amakuru abaturage bakavuyeho bagafata nabo imbunda bakajya gufatanya n'inzira bwoba kurasana n'inkotanyi babaga bahugiye mu kwica abatutsi igitangaje nanone gikomeye cyane nuko Perezida Kagame ubwe yohereje abasirikare benshi b'inkotanyi benshi bamutwara abatwana bavuze ndetse benshi twaranabanaga amasikiye bamurindaga ko nanjye nabaga mu high command urabibona bagiye bakoherezwa mu nterahamwe bagapenetratinga bakinjira bakagiye gufatanya interahamwe kwica abatutsi kugira ngo zidatezuka cyangwa zigacika zidatezuka igikorwa cyo kwica abatutsi kuko we mission yari kugira ngo bahugire mu kwica abatutsi we yifatira ubutegetsi niwe watubwiraga byari bishyitse ariko ndakeka ko agarutse mwanyumva Jackson ndakumva yikomeza wari ugeze aho wavuga guti we ahubwo yohereje ni